nongeye kubaha ikaze abakurikiye Vizere TV, mbifuriza ibihe byiza, mbifuriza kumererwa neza aho muri hose, nanabashimira uburyo ki mukomeje kunyereka urukundo, uburyo mukomeje kumba hafi. Nyagasani ajya abarengera namwe aho muri hose, abahe ibyiza byose mwifuza. Abatameze neza mukomeze kwihangana, abarwaye Nyagasani abakize, ndetse n'ababaye abahoze, kandi mujye mwiyambaza kenshi kugira ngo abagirire neza. Uyu munsi tugiye kuganira ikiganiro kireba n'imirire myiza. Ababyeyi benshi bakunda kuvuga ko babuze icyo bahindura muri rusange mu birebana no kurya. Akenshi ugasanga barakoresha ibiryo byo mu masoko bifunze, rimwe na rimwe ugasanga byararambiranye se, cyangwa se ugasanga rimwe na rimwe uri indyo imwe gusa kandi umuntu arayirambirwa. Ni muri urwo rwego twakoze ubushakashatsi ku mirire myiza, twifashishije ibitabo by'abahanga kugira ngo twese tubashe kuba twabona uko dushobora gutegura indyo yuzuye muri rusange. Ahangaha rero turaganira cyane twibanda ku muryango wacu muri rusange ko ugomba kurangwa n'imirire myiza. Hateganyije uburyo abantu bose bashobora kumenya uburyo bwo gutegura indyo yuzuye, cyane cyane ku bana, abantu bakuru se, bafite indwara zitandukanye, abonsa, abatwite, mbese ahantu hose buri wese aribonamo. Ese ujya wumva iyo bavuze iminsi 1000 ishingiro y'ubuzima bw'umwana? Iminsi ishingiro y'ubuzima bw'umwana harimo umuntu uyumva akumva ntarimo arayumva neza. Iminsi 1000 shingiro ry'ubuzima bw'umwana ni iminsi ibarwa uhereye igihe usamye umwana kugeza agize imyaka 2. Imirire myiza mu gihe cy'iminsi 1000 shingiro y'ubuzima bw'umwana igira ingaruka nziza ku mikurire y'umwana ndetse no ku myigire. Niyo mpamvu tugomba kwita ku mirire y'umwana kuva akiri mu nda ya nyina kugeza agize imyaka 2. Ahangaha ushobora kwibaza uti se imirire y'umwana mu nda biba bimeze gute? Ni ukuvuga ngo iyo umumama atwite akarya neza akiyitaho, twabonye ko intungamubiri zose ziva kuri mama we zikagera ku mwana atwite binyuze mu ijyanwa ry'amaraso. Mu rwego rwo gushimangira akamaro k'imirire myiza mu minsi 1000, leta nayo yabishyizemo imbaraga kugira ngo abantu bose bashishikarize kugira ibyo barya byiza. Urugero, gushishikariza umubyeyi utwite kurya indyo yuzuye y'inyongera ku byo yari asanzwe afata. Iyo ndyo igomba kuba yuzuye, ikungahaye mu ntungamubiri, utibagiwe imboga n'imbuto. Gukangurira umubyeyi gushyira umwana akivuka ku ibere mu isaha ya mbere kugira ngo abone uriya muhondo ukungahaye mu ntungamubiri z'ibanze akeneye. Hari igihe usanga nk'umwana yavutse akananirwa konka, hari igihe usanga umwana yavutse ugasanga ntise umuha ibere. Ababyeyi mukurikiye kino kiganiro mwibuke ko konsa umwana iriya saha ya mbere akivuka ari ingirakamaro. Igihe utabimuhaye umwanya amahirwe. Konsa umwana gusa nta kindi umuhaye, ibyo bikorwa mu gihe cy'amezi 6 nta kintu uramuhereza. Hari ukuntu usanga umwana ataragira amezi 6 ukamuhaye amata, ukamuhaye iki mu gihe nta kindi kibazo ufite. Babyeyi mwihangane mwonsa abana kugira ngo babashe kuzabaho neza. Guha umwana rero ifashabere bitangira ku mezi 6 kuko amashereka yonyine aba atakimuhagije, mbese igifu cyo cyamaze kwaguka ugasanga ibyo akeneye ntabwo abibona uko bikwiye. Umwana akomeza konka igihe cyose, amanywa nijoro, mbese igihe uhari ukamwonsa kugira ngo umwana azagire ya myaka 2 ameze neza. Ibi rero hari amwe mu magambo ushobora kumva ukajya wumva isike bimeze bite, ntunabyumva neza. Iyo bavuze imirire bumva iki? Imirire ni uburyo umubiri wakira kandi ugakoresha ibiryo n'intungamubiri wabonye. Ushobora kwibaza intungamubiri ni iki? Intungamubiri ni ibyo dusanga mu biryo turya umubiri wacu ukeneye ngo ukure, wiyubake, ugire imbaraga kandi urwanye indwara. Indyo yuzuye si yo ni iki? Indyo yuzuye ni ifunguro ririmo amoko anyuranye y'ibiribwa akungahaye ku ntungamubiri zose, haba mu bwinshi no mu bwiza, zifasha umubiri wacu kugira ngo tubeho neza. Iyo bavuze konsa umwana akivuga, ni ugushyira umwana ku ibere muri ya za ya mbere, ni ukuvuga ukimubyara wagakwiye guhita umushyira ku ibere kugira ngo yonke wa muhondo. Ese konsa ni iki? Ni uguha umwana ibere, amashereka gusa, nta kindi umuvangiye, kabone n'amazi ntabwo aba yemewe. Kuva akivuka kugera ku mezi 6, umwana wonka gusa ashobora guhabwa umuti yandikiwe na muganga mu gihe arwaye.
ni ukuvuga hari ababyeyi usanga umwana yarwaye ugasanga kujya kumushakira ibyatsi mu kigunda, biriya bintu ntabwo byemewe. Ushobora guha ibintu umwana wawe ugasanga hasize ubuzima kandi wagakwiye kubijya kwa muganga. Iyo bavuze ifashabere muri rusange ni igaburo rihabwa umwana kuva hejuru y'amezi 6 kubera amashereka yonyine aba atakimuhagije, kuva akeneye intungamubiri nyinshi, igifu cye kiba kimaze kwaguka, amaze gukura. Ni ukuvuga ngo iki gihe niho uhabwa umwana ibindi bintu byo kurya. Aha ngaha rero tugiye gutangira n'ifunguro ryacu rya buri munsi. Iyo tugiye kuvuga ifunguro, hari ifunguro abantu tutaya twibandaho. Ifunguro ryitwa igikoma. Igikoma buriya ni intungamubiri, kibamo intungamubiri nyinshi kandi ishobora kudufasha mu kubaho neza ndetse no kugira ubuzima bwiza. Hari abantu benshi usanga bategura igikoma kimwe, ugasanga guhera umwaka wa mbere kugeza umwaka wa nyuma ari kunywa igikoma kimwe. Hari amoko menshi y'ifu ushobora kuvangavanga, hari uburyo bwinshi ushobora guteka igikoma. Aha ngaha rero tugiye kuganira uburyo bunyuranye ushobora gutekamo igikoma cyawe, mbese ubwo kuba wategura igikoma mu buryo bunyuranye. Ubwo abakunzi b'igikoma twagiye, tuzagaruka ubutaha twibanda uko wategura amaji, uko wategura amafunguro atandukanye. Aha ngaha nimvuga kino gikoma tugiye kuvugaho, ni cya gikoma buri muturage wese ashobora kubona kiri ahantu dutuye. Hari umuntu uba udafite amafaranga kujya muri supermarket agura amafu ahenze, ariko ibindi tugiye kurebaho ni cya gikoma ushobora kubona byoroshye ahantu hose ushobora kugisanga. Ifunguro rya mbere ry'igikoma, ubwo tugiye kwiga uko ushobora guhinduranya igikoma, guteka igikoma, mbese ubwigaburo ry'igikoma mu buryo butandukanye. Igikoma cya mbere tugiye kureba ni igikoma cy'ifu y'amasaka kirimo amata y'inka. Iki gikoma kirimo ifu y'amasaka n'amata y'inka, ibikeneye kugira ngo gitegure ni amata y'inka, amazi ndetse n'ifu y'amasaka, ibiyiko 4 cyangwa 5. Ubwo rero nta kindi kintu gikeneye kugira ngo ube wategura ibi ngibi, ni ibyo gusa. Iyo ufite amata yawe, ukagira ifu y'amasaka, ukagira n'agasukari, abantu bakunda agasukari, umva ibi bintu wabitegura neza bikagenda neza. Rero uko ushobora gutegura kino gikoma, ufata amata ukayavanga n'ifu bikanoga neza. Kubivanga n'amazi yenda kuzura igikombe cya 20 murakizi, bikanoga neza. Gucanira andi mazi angana n'igikombe cya 20 cyenda kuzura, cyabira ukongeramo rwa ruvange rw'ifu wagize gute wavangavanze, ugashigisha kugeza igihe bihiriye. N'agasukari gake ko gakundirwa bagashyizemo, apana kukaminjiramo, kuko ibintu byo kuminjira ntabwo ari byiza. Iyo isukari idahiye bishobora kukugiraho ingaruka. Icyo ni igikoma kimwe twize. Ikindi gikoma cya kabiri, igikoma cy'ifu y'ibigori kirimo amata y'inka. Nta kindi kinanga bigusaba, ni amata y'inka ndetse na yafu y'ibigori. Uko ushobora kubitegura rero, gufata amata ukayavanga n'ifu bikanoga neza, bikivanga n'amazi angana n'igikombe cya 20 cyenda kuzura, bikanoga neza. Ugaca n'andi mazi ku ruhande angana n'igikombe cya 20 cyenda kuzura, yabira ukongeramo rwa ruvange rw'amafu wavangavanze, ugashikisha kugeza bihiye. Ubwo n'agasukari rumvikana ko bagashyizemo. Dukomeze. Ubwo maze kubabwira ubwoko bw'ibikoma 2, ubu tugiye ku igikoma cya 3. Hari igikoma cy'ingano kirimo amata. Nta kindi kinangaho ukeneye, ni amata y'inka ndetse na yafu yacu y'ingano. Ni ukuvuga ngo aha ngaha rero uko ubitegura ni ugufata ya mata ukayavanga n'ifu bikanoga neza, kongeramo amazi angana 1/2 cy'igikombe cya 20, ukabivanga bikanoga neza. Ugacanira amazi angana n'igikombe cya 20 cyenda kuzura, byabira ugashyiramo rwa ruvange rwa yafu yacu wakoroze n'amata, warangiza ugacanira kugeza bigize gute bihiye. Tumaze gutegura uburyo bw'igikoma inshuro 3. Iki gihe ni igihe ushaka guhinduranya igikoma uko ubishaka, udashaka kuzajya uhora mu gikoma kimwe ngo birangire.
hari igikoma cy'ifu y'amasaka n'iya soya. Ubwo ahangaha dutangiye kuvanga amafu noneho tudakoresheje ifu imwe. Ahangaha ikintu ukeneye, urakenera ifu y'amasaka, ifu ya soya ndetse n'amazi. Ubwo ahangaha nta mata wakoresheje. Ubwo rero ahangaha hari uburyo ushobora kwiteguramo kuvanga ya mafu y'amasaka n'iya soya. Ugafata amazi angana n'icyo gikombe cyangwa se uko bingana ukayacanira. Wamara kuyacanira ugashyiramo rwa ruvange rwa ya mafu yawe, ugashyiramo n'agasukari ugacanirana kugeza bigize bite, kugeza bihiye. Turacyakomeza tukivangira igikoma cyacu. Igikoma cya gatanu ni igikombe cy'uruvange rw'amafu, ari cyo benshi bakunda kwita sosoma. Ahangaha sosoma yacu igizwe n'ifu y'ibigori, ifu y'amasaka, ifu ya soya. Ahangaha rero uko wategura kuvanga aya mafu yose, gufata amazi angana na 1/2 cy'igikombe cya mironko ku mazi yapimwe, ukayavangisha yafu ku buryo inoga neza. Ukabeza amazi yasigaye wapimye ku ruhande, ugashyiramo rwa ruvange rw'amafu wakoresheje. Warangiza ukabivanga paka bihiye. Turajya tegura ibikoma byinshi bitandukanye. Ahangaha hari n'igikoma bita igikoma cy'inkamuri. Aya ni amasaka ataramera neza. Ahangaha bakoresha amasaka y'amahundo, bagakoresha isukari ibiko 2 n'amazi ibikombe 4. Uko bitegurwa rero, kumanyagura ya mahundo yawe bakajonjoramo ameze neza n'amabi. Gushyira mu isekuru ugasekura ukabinoza neza. Gushyiramo iyo ntombe mu isafuriya yateguwe. Gusukamo ya mazi yateguwe ibikombe 4 bya mironko. Kuvanga ugakamura kugira ngo uvanemo ibikatsi. Warangiza ukabiyungurura ukabishyira ku ziko ugashigisha kugeza bihinduye ibara. Warangiza ukishyiriramo ya sukari yawe. Murakoze cyane rero. Aya niyo mafu twari twabateguriye muri rusange. Ubwo ngubwo rwose babyeyi, inshuti, bavandimwe, ntimuzongere kujya muteka igikoma kimwe. Ahangaha twagereranyije ku bantu n'ubushobozi baba bafite butandukanye. Ntabwo twavuze ku bantu wenda bafite amafaranga runaka, ku bantu ni ibintu ushobora kubona ku isoko. Ushobora kubona ku isoko aho ariho hose, ku buryo ki ushobora kubikoresha. Rero uramutse ufite indi nyunganizi cyangwa se ikindi gikoma buri wese ashobora kubona, cyangwa se wowe ikindi gikoma ushobora gutegura iwawe, watubwira ukadusangiza igitekerezo. Murakoze rero. Igikoma ni ingenzi ku bakunzi b'igikoma. Mukomeze mugubwe neza kandi mubitegure n'ukuri ibintu n'intungamubiri. Imana ibahe umugisha kandi mukomeze mugubwe neza, mukomeze mudushyigikire, mukore subscribe, mukomeze mutube hafi. N'ukuri Imana namwe izajya ibagenzereza neza. Murakoze. Ciao ciao. Tuzongera kubonana mu kindi kiganiro.